Reba muza, dore nongeye namuteye, namusanze mu kayira k'ahantu asigaye aba mu bipangu by'abakire. Bari buturuke he noneho? Dore ngubu dore nguyu Amuza. Amuza, none se? Hasi iki gihungu cyarasaze, mwana. Bimeze bite se? Uyu munsi zondarira, mwana. Umva nyine nkubwire. Oya, mbariza kamera inyuma, mwana. Umva nkubwire nyine. Buri munsi nakwiyamye, buri munsi, buri munsi. Nyine wese kuba warakaye. None se ubundi bimeze bite? Ni fresh, mwana. Amakuru yawe se? Ni fresh, ndashima. Ko wabuze, bimeze bite? Buriya kandi imana wese umbonye. Uri kumwe no ku mazi. Ndi kumwe ku mazi. Nyine we katujyane mu rugo nyine, tuvuganeho gakeya. Kugera mu rugo, man, ndi kujya kuri girita akanya. Ugiye kuri girite? Show ufite tu. Y'abakunzi ba Muza bakurikira Muza TV Show. Si wumva se? Nshaka kubatamo. Batema, tubwire. Kamera inyuma rero, mbwira rero. Amakuru gushaka ajya Nyine oya nyine, si abafana bawe se? Nizima ari abafana bahura abashinzwe. Turi abafana bawe, Ugasanga wowe wicaye imbere y'umuryango. Turi abakunzi bawe, urumva rero ntago wakoresha show ntudutume. Ese show urayikorana uri bumwe se? Oya, no se abakunzi ba Muza we kutarimo? Ntago ndimo, ariko abanyarwanda. Kuvumba se? None se ngewe nje mari ikibazo? Nese wanga Abanyamakuru bashaka views. Ni abakunzi bajya mu bandi. Ushaka. Oya, ntago ari views, ngewe turi kuganira. Ibaze ndi guturuka ndi kugenda nawe witsinze Nyine umva ku gikuta. wowe n'ubundi abanyarwanda zari bari kubireba, sibyo? Nese njyewe, nese iyo show ubundi iteye gute nyine? Banza urabura abo bakunzi bawe, none se urayijyanamo? Abanyarwandakazi, abantu bakurikiye Amuza TV Show, guys. Yego. Guys, ndabashaka kubashuza bafana ba Amuza TV Show. Ubu ndi kwerekeza aho bita kuri Giriti. Kuri Giriti Mu Kiyovu, Hotel. mu Kiyovu. Ubu tugiye kwitamo inkoko, inkwavu, ushaka icyana aragifata. Ebana, umushara ntuwanjye. Nanjye ntumira rero. Umushara dore tangiye kugira gute? Tangiye kugabura, sinababwiye? Babwira. Narababwiye. Amafaranga Abafana ba nyine. Muza rero bakurikira Muza TV Show kuri Giriti saa 12 tuhahurire. Nawe meje uzi wese kakanda subscribe, comment, share kuri Giriti mu Kiyovu. Nanjye narayikanze. Aha. Uze umbara akaburushe turakajya imbara urukwavu rurarya imbara iki, ariko urukwavu ruzarurya abantu bane si ubwo bushobozi ntawubona. Gusa ndashaka ko dusangira tukanaganira mukampa ibitekerezo saa 12. Uri hafi wese ahamagare, ndamurangire kubera ku itariki ya mbere. Inshuti wese wamuzana aherereye hose, waba uri hanze, watega indege, duhure kuri Giriti saa 12. Unywa agafata arakanywa, ufata icyana aragifata, ibyana biraba bihari, urya urukwavu, ifi nziza kuri Giriti ni hano hambere buriya bagira ifi nziza. Ubu ngiye kugenda bafate Kamananga, imodoka ubu ngiye iparitse hariya. Ayibonye. Nyina Kamananga tugiye kugenda. Ariko ufite imodoka nziza wa mujura we. Imana byose ntibikora, mwana. Ah. Nababwiye nzabafata. YouTube. N'abakobwa babiyemera ntabwo bankunda he. YouTube iri mu kazi, ariko uyu mfite akabazo: match ejo bundi warayirebye, Amavubi? Umva, reka nzobwire rero wa munyamakuru. Hanze umbwire nimba warayirebye, hanyuma nkubwire. Izera match nayi uriya undi Amavubi bongeye bandi Mavubi. Uzi impamvu nkubajije se ngo warayirebye? Nagira ngo umbeshye ngo ntabwo wayirebye kandi narakubonye. Oya, match nayirebye, njye nari ndi mu bafana ubwo babandi bazwi imbere. Niho nakubonye nanjye. Niho narindi. Hariya muri ziriya karitsiye hari abayobozi baba bari. Nshimira abanyarwanda abatuye hanze, inshuti z'u Rwanda, bari ku manywa na nijoro, burasirazuba, uburengerazuba, amajyepfo, amajyaruguru. Ikipe y'Amavubi dore nzababwiye imba itarabashimishije none muzongere mumbwire, muzongere mumbwire. Amavubi, Amavubi. N'umukuru yari ahari, wamubonye? Yari ahari. Yo, igitego cyajyaga itagira shot, igitego Yari ahari. shot, ati umusaza ku gipfunsi nkaba ati uri niwe wacu, niwe mubyeyi. Muzehe yari ahari, muzehe aba agomba kuza gushyigikira abahungu be. Ubu reka nzababwire ikintu dushaka. Hari hanze hari abana b'abanyarwanda benshi Benshi cyane, bavukiyeyo, cyane, cyane. bazi umupira, bari gufata APR bakayihamagara bagamara abakinnyi batandatu, bagafata Rayon bagahamagara abakinnyi babiri, bagafata Kiyovu bagakuramo umukinnyi umwe. Hanze hari abana bicaye bagomba kuza gukora igihugu cyabo, bagomba kuza bagakina ikipe y'igihugu cyabo, igihugu kirababyaye. Ko bari yari hanze rero hari ubutumwa, hari n'imbaraga bagomba guha igihugu cyabo. Ubundi umupira bakinnye ubonye ziriya Oya. mpanga sha, ziriya mpanga zibonye. Ni ukuvuga ngo ikigaragara cyo u Rwanda twateye imbere, dusigaye tuzi kureba ibintu byiza akaba aribyo dukora. Uriya mutoza bigeze kumwirukana bizina, uriya mutoza ntabwo ari ubwa mbere dutoje. Bigeze Ngo ntabwo ari ubwa mbere, amakuru bava ku narayumvishe. biceri, ariko muzehe aravuze ati mwongere umuhamagare. Muhamagara aze. Muzehe wamutumije, uriya muzehe ku giti cye yafashe phone aramuhamagara, muzane uriya mutoza niwe nkeneye amafaranga. Avuga ati amafaranga igihugu arahari, arayura amuhereza. Kabisa. Uyu ukuntu yahesheje ishema y'igihugu. Ese niwayibonye nyine? Agakomeza kwakibitsa. Uriya mutoza ni umuporofesiyoneri. Uriya mutoza gusa, uriya mutoza afite inararibonye, ni umuntu ukuze, yakinnye match nawe ateye. Yakinnye umupira. Mpamvu uriya muzehe avuga ati uriya mutoza muramwirukanira iki? Iri kipe hano yayigejeje Amavubi igeze kugeza hano kure mu gikombe cya Afurika, ariko batse amafaranga bazana yaki Tereka reka. yanda nini, yanda nini, kandi igihugu cyo gifite amafaranga. Nitwe dufite Urumva, amafaranga. Muzavuga ati: "Murashaka iki? Murifuza iki? Nyikore." Ariko muri iki stade iri Intsinzi. kugira gute? Iri kuvayibinga nyine, twishimye. Amashyi. Stade munyinyeganyeza kuko yari itwubakiye, ntabwo Cyane. yubakiye Abarundi cyangwa yubakiye Abagande. Yubakiye Abanyarwanda muri rusange. Nose afata imodoka zikajya mu ntara. Imodoka z'igihugu zikaza mu cyose zagatwaye abagenzi, bati zikajyana mutwara abantu abantu. kuri stade Amahoro, urumva? N'inyama, abonye ko n'inyama zari zihari, Zikanabagarura. icyapa cyari gihari. Match yakurangiraga imodoka iparitse, urataha Kimisagara, Kimironko, jyamo. Jyamo, Icyo tukugeze wacu mu muzehe rugo. wacu ni iki? Imbere Ko dufite y'igipangu. umubyeyi mwiza. Ko dufite umubyeyi mwiza, umunyamakuru nzobwira, simutumye, ariko nuca kugenda ubivuge n'ibikureba. Muzehe buriya ni umuntu w'umugabo. Oya, ni Inkotanyi cyane. Muzehe ni umunecanye. Ubundi ngewe mwita Rudasumbwa, niryo zina namuhaye. Oya, ubwo se wamusimbura ninde? Nawe. Dufite ubuyobozi bwiza butureberera. Ubwo rero akaba akari gaciye. Akari gaciye, munyibwire ukuntu show iteye, nze kuza kwirira umuceri. Dore nanjye ameze nabi. Na Kanyombya araba ahari. Ni Kanyombya. Kugira Kaseke na Nzovu nawe araba ahari, atubwira ukuntu aboma umugore ejo bundi akamwambura ikariso, nawe araba ahari. Izo ari inshuti zawe, zo ntabwo zabura, birumvikana. Fisi Nyamunini nawe aratubwira ukuntu gusunika kurongora bitajya bishobora, buriya gutera akabariro bitewe n'inda ukuntu ingani yagiye kujya ku mupuri. Aba ari Ntabwo kariya ibibazo. akaburo kajya, kariya kageni ntabwo kagerayo. Ayiwe. Urafite akageni kangana gutya, Fisi. Bose n'abashuti banjye rero, ntabwo mushoboye, Fisi urabizi ko dukunda, ntabwo mushoboye, mbabarire pe, mbabarire. Ni urugero wari utanze. Ntabwo gusa nyine nanjye mbyumva gutya, ari akari gaciyemo. Na Fisi nawe ni umushuti wanjye, urabizi. Kabisa. Ubwo rero buriya saa 12 ni show. Kuri Ushaka Giriti. Ushaka kujya koga mu kapisini karahari. Ntabwo ndi kwamaza Giriti, n'ubundi n'abantu nkunda kurira no gusohokera, urumva? Gusa abafana bamuza abari ku manywa nijoro kuri phone mu magari saa 12:30. Mu magari ngenda barangira aho musanga, dusangire kuri ubu budorari. Umva, nanjye ndaba mpari pe. Ndagutumiye. Reba, oya, nese samuza wense nse ngewe yego, ntabwo turi inshuti nyine cyane, ariko ushobora no kuvuga ati nawe ngwino uryeho, none se ari ikibazo? Ntari peti nuzi ukajya akaguru kamwe ariko. Akaguru kamwe ngira no ku muceri. Nta kibazo, Si ibyo ngibyo. kabaga kameze neza. Urumva? Ubwo rero guys, inshuti za Muza, ni ukuri n'ubu yenda sinabura kunenga, shimire ejo bundi Amavubi yaradushimishije n'agakombe twakwibitseho, ibyishimo biracyari mu nange, ndumva byose ari amahoro, ebana meze bo. Ndaba biragaragara umeze neza. Aha none rero sasa rero ngiye gushimira nyine abankundi, niba abakunzi ba Muza TV Show. Shimira abakunzi. Bagaragariza urukundo bankunda, abakora share, comment, subscribe. Cyane. Amahoro Imana Cyane. akomeze abane nabi, Imana ikomeze bandebe icyoroshye, mujye musubizaho mukuye ko muri mega zanyu muba mwatanze. Ni ukuri ndabakunda, do mbafite hano. Amu. Do ni hano ndabafite kabisa. Ku mutima. Mbafite ku mutima. Amu, Kandi mukomeze mungire inama, nkore ibintu bitwika, ibiganiro bimeze neza, nta politiki njyamo, ni ibiganiro byubaka umutima, urumva? Ndashaka kubaha urubyiruko rudakora, muvane amaboko mu mifuka, muze mu myuga. Nkora mu misatsi hano hakurya ya Kimisagara, ku murenge wa Kimisagara. Ushaka kwiga imisatsi aze, nzamwigisha imisatsi, ni amafaranga nzamuca. Dread nzabimwigisha, inzara nzagira gute, nzamwereka undi mwigisha. Urubyiruko turashaka yuko mukora. Cyane, cyane kabisa. Murya kaca abantu, watera ibyuma, ntabwo leta Bigize y'igihugu ingegero urubyiruko ibishaka. rw'ubu ngubu. Nta ngegera dushaka mu gihugu cya muzehe. Muze dukore igihugu cyacu. Cyane. Ejo Cyane. nibwo tuzaba turi iki? U Rwanda rw'ejo. Bari gusaza, abapapa bacu, Bari mama bacu. gusaza, bamuze bari Niko gusaza. tugomba kugira gute? Kubaka igihugu cyacu. Kuza Aho kubasimbura. bakigejeje, ntabwo tugomba kugira gute? Gukomerezaho nyine. Mwa Cyane. bisenzi mwe rero, mwa basenzi mwe rero, mugera mugera murara aho mubonye, mugera muniga abantu, ndabiyamye. Muze dukore igihugu cyacu, akazi karahari, hari imyuga, dore amashuri muze ari kuyatwubakira, muze dukore. Ku bwinshi, ikintu cyitwa imyuga cyo ni ikintu muzari guteza imbere cyane. Muze twige. No sibyo nize segonderi, ibyo nkora. Reka reka. Njye muri imisatsi, muri ubwiza, umwana azaga ngo cyangwa akagenda ameze neza. Ese wajya gufata umuntu ubu ugiye kumukuramo ibicuruzwa nabi? Ntabwo bishoboka. Umukubuza nkamutwikira, agasiga akaverine, akamukura mu musatsi, bari kumusokoza cyangwa bari kumusuka dread, akagenda ari mu nanga. Dufite umumere bita Mama Keza, buriya hariya azi gusuka ibisuko byose bibaho, urumva? N'uwo bita Amaroni. Amaroni. Buriya Brother. no kubisuka we, buriya ndamwemera uriya muhungu n'abaje bose banera isoko, kurwanira isoko, barizi kurwara we arica. Kurwara wari uwa nyawe. Abantu bose dukora muri All Star Salon, salon ziherereye hano Kimisagara, utarajya ku murenge wa Kimisagara no kuyituza, nizo salon mu gihugu zikora imisatsi myiza, zikora imisatsi neza. Kabisa. Ari ukogosha, dufite abahungu bari hejuru, ba Ibura, ba Eric, ba Juma, bose ni abantu batwika hariya, urumva? Bana ba Saidi umuzi? Saidi we ndamuzi. Uramuzi wa Saidi unakogosha? Saidi yanyogoshera imwe ndi inaha, ariko naragiye, ntabwo nyikunda kuba ndi inaha. Ndabizi nawe uri mu kazi, uri kwihiringa nyine. Ariko nzagaruka yongera kwankubitaho kabisa. Wumva inyogosha yanyogoshe, nagiye ahandi biranga, biragorana. Aba batipe bari Birabananira. bagiye mu ngando muri Amerika, man. Hey, Bari mu mahugurwa muri Amerika. Ariko nibyo. No se naguze ko twahuye mvuga ati mvuye USA, man. Oya, n'ubundi ngira ngo ari amarushanwa y'amadread niho yari yabereye. Yari yitabiwe n'Abajamayika n'abahehe bose. Nyine tugikomeza, inshuti z'u Rwanda, inshuti z'akadasohoka, nta muhungu wanyu wundi mukunda tu, mukomeze mumufashe. Rero nta kintu n'ubundi ndageraho ngo turiya tudorari natukuyeho, yongere dusangire n'abafana banjye, kuko naratubonye ni mwe mbikesha. Cyane cyane. Ziri tudusangire. Nimero se si yayindi? Nimero ni yayindi, ni 078 Barayibona hasi. 47 Barayibona hasi. 65 120. Ariko nyine nashimira umuntu ngomba gusuza mbere na mbere, ni Nyamabondo, yarabyaye, ngomba kumusuza n'umudamu wiwe, amahoro y'Imana akomeze nawe. Kamana Gapawanya nkunda cyane, kapitene w'abasinda, mushuje. Cyane. Shuhuje nyine abantu bose dukorana muri rusange, suzana na Trading, shuhuje Nyamabondo nye mugarukeho, Vanessa Ispaya Nyamitanga namushuhuje aha, ba makanika, ba gavana bose ni abantu ba Mucya bose ni abashuti ba Muza TV Show, bakuri bakomeza kureba ibiganiro byanyu, bagahita muza courage courage n'ama comment, nkabona kosora hano, kosora hano, ndabona hano hatagenda neza iriya shusho. Nyine ni bwa bushobozi bukeya. Abyita ibitekerezo. Nibyo bitekerezo, nibyo ngomba kubashimira rero. Cyane. Kandi Cyane. rero nenga imba narashimye, ngomba kunenga. Umuntu nenga ni wa muntu utambwira ati: "Amuza, hano uri gukora neza, ikiri gukora nabi," akifata. Akifata, agaceceka. Kure, uvuga ati: "Amuza, uraje washwata ibyo uvuga wapi, shaka icyangwe, shaka abantu bakoreshe, shaka abantu bazana koti nzima." Ese umbwiye icyo gitekerezo cyawe, ni amafaranga afite pe, nta n'ubushobozi mfite, ariko ejo nzabubona. Ariko ejo bundi byaboneka, Ejo biteye ukabishyira mu bizaboneka. bikorwa. Muze mumfashe, ushaka ko dufatanya aze dukorane, atasaba amafaranga. Nta muntu ngiye nzaca amafaranga kugira ngo aze kuri YouTube ya Muza TV Show. Ni karibu kuri Muza TV Show, yaba ari umukobwa ushaka kugira gute gukora social media, uzamwakire, aba ari umujama uzamwakire, guhera ku myaka 22, 21 n'ubu nzamura. Umuntu ufite imyaka 18 kumanura ntacyo twavugana. Ntabwo Dushaka byakunda. abantu bafite Abakiri ibitekerezo. mutoya. Abakiri mutoya agomba kwiga, agomba kujya mu ishuri akabanza akiga. Ah, umva se, reka nkurekure njye mu zindi gahunda, si byo? Ubwo ngubwo wowe saa 12:30 uraba uri kumbona, ndaba ndiyo. Uraza nanjye uraza kumvugisha. Ndakuvugisha, nimero yawe ndayifite, ariko Gusa nyine ijya yanga gucamo rimwe na rimwe, sinzi ibintu wankoze. Gusa nyine mukomeze mu ibitekerezo yanyu nibyo shaka. Ngomba no gusubiza inshuti zanjye, baba baby banjye nyine, bambwira ati: "Amuza, courage courage." Uwo bita Ah, ntaribi. Josari hose ndamushimiye, Imana ikomeze mundebere icyoroshye, ndamukura kandi n'umuturanyi. Ciao ciao, jyana mama byaso.